Ese mwana, uretse kurwana. Njye noneho ujya nze ngwere. Mama, tujye jya mu mugongo, ariko sha reka nanjye nyine guconi. Jya mu mugongo, jya mu mugongo, reka nanjye ngwana karatika bino. Nawe uhora ntawe ukuntu byagenze. Reka nze tumwice mwana, ahubwo twemereye kuko nzabigufasha. Mwice, ariko mwice aroroshe, mwice, mwice aroroshe, mwice. Ngwino. Ase do. Amwica, amukubita inshyi zimeze kuri ibi cyangwa ngombwa muri kumwe. Uru n'urwavuga wavuga. Utagiye kurwana. Maze rero nawe kiroso witonde, ndabona umuntu akwabyagiriye n'utagira ngo ni mwankubitiye muri Kigali no muri Musanze. Nuko uhora ndakubwiye ngo uhore. Uretse wakucyo Ziba! kuganira abantu. Utagira jye mwankubitiye buriya Musanze. Uretse mwana, mwankubitiye uretse Musanze kurwana. Utagira ngo ngwiki. Uretse kurwana. Abanyamusanze tugira nta mahane, tugira turi abantu. Okay, Libigi nizi turi kumwe ndetse nawe tugiye kuba tuganira kuri mizi reka. Ibintu wankoreye Musanze nawe wabibonye. Uba ariho dukubitira nk'aha turabigeza ikiganiro buturikiranye. Sawa. Sikirisi. Utagira ngo noneho jye Yakira turi iwanyu. Uri iwacu ejo nibwo ugeze iwanyu. Yego, he mubwire. Utagiye ukeneye amakoti. Mubwire. Watagiye kwambara ubusa. Ndakwesa. Eh? Ureke gukomeza kumenyera, ndakwesa. Ni none Musanze ntahari iriya i Kigali iwacu, nawe uzi. Ingenzi mikoro. Nawe uzi. Hora utagira ngo noneho ndakubwiye ngo uhore. Urabizi ko uri kubwira ngo urari mama cyane nabyo. Maze rero nawe muze muri babiri, ga muze muri babiri. Abisi ibigeragezo. Ziba, reka gukomeza. Amahane cyane n'amashagara. Ese wavuga wica? Ejobundi Mbese twebwe abantu badukurikiye tugira mwana. Aba bakurikiye nanjye ndimo. Saka nakahemwa. Eh? Nawe uri munsi bo yacu, we uri we ukareshanya ibigeragezo. Okay, ngaho niba uri kumva ufite amashagaga menshi, nibambeho, nibambeho. Ntajya kunyambika mu mana. Niba hereza ikoti ryanjye. Dore rero waga. Hereza ikoti ryanjye. Ni nkuko wabaga imbwa bwawe. Utagira ngo nje none naraboroheye ngahita nkwica. Mwana ubu. Usibe. Icara we, uri umwuzukuru wanjye. Nawe Eh. uhore. Mutabizi. None cyane kwifunguza. Ibintu mwankoreye iri iwanyu, utagira ngo narabyica, mumfate ngo nje nibye inkoko. Inkoko yanyu ariyo ni yarakwere gusa, wagiteye inyenyeri we, wakijwangajwanga we. Uri gutukana. Nawe rero Ndetse akwikiranga. Icara basi tubanze Uhore. tuganire, abantu bamenye abantu tugiye kuganira ukuntu bimeze. Oya, kubera ibigeragezo byabaye byinshi ntabwo hano none wibashije aha. Umva, amabuye ni ukugwira. Ahubwo ararwanisha n'ibishaba. Nawe nta kigenda cyawe. Gawi gawi wi irabwa iri kushoberera mama, ntabwo izi kuza ari wowe bwa. Warirasha. Uraje kugira ngo twemwe cyane no muri cyatika cyane n'ubukungu kuzambura ukagira ngo cyane navuze mu mahanga. Njyewe nari ndi mu mahanga, bakajya baratwinjiza ku ngufu, bavuga bati niba umuntu azanye amabuye urahita ugira gutya. Babwire sha. Tureba, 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 tureba ibintu Koresha sha, ambaye ikoresha, koresha icyo wize, kora ku cyo wize sha. Tureba, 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 tureba. Kumena agatima. Kandi cyane tureba, tureba. Batwihorere, muze muri babiri. Tureba. Muze muri babiri. Cyangwa mwihorere none. Muze muri babiri. Ariko umuntu ntabwo wamworoheje. Ntabwo ari we. Ntabwo ari we. Ari wowe. Bakubwiye. Wambwa. Yamutezemo basi mukurikira. Ibihangano byanjye nzashyira kuri Big News TV, bakareba cyane ibihangano byanjye, nanjye bizatuma nkora cyane, nzana imbaraga zikomeye cyane ku buryo nzagera. Mujye murarya utwa utugabuwe. Ariko umusore urumva utari umurozi, ntabwo uri kwiyumvamo ko waba uri nk'umurozi. Ntabwo wowe wiyumvamo ko uri umurozi, ntabwo uri umusore mwiza rwose. Uranyumva neza wa muhungu we? None ubu nawe wafata Oya, utayimuteze. Mubwire ati mfatira uyu muhungu. Umugabo we wambabarira. Oya, uyimuteze. Nta bibazo dufite. None se iyi nzoka wayiteza umuntu buriya? Gishyiremo hano. Wahemukiye undi cyangwa wibye undi. None se bamwe batabyara cyangwa bafite bamwe batabyara nabo turabafasha. Hari umuntu wahemutse, uranyumva? Dore ubu wongera ubikore ndebe. Turasomanye nta kibazo, ntacyo, humura wowe wahemutse. Ese ushaka kumuteza n'iyahandi? Ni ukuvuga ngo ntabwo iyi ngiyi yari iri muri zinshi zanga yari nyinshi, dore na ziriya ubonye zirazise zigendera, uranyumvisha? Twabonye nyinshi, mwabonye nyinshi. Dore ubu iyi ngiyi niyo yari igize ute, yari igenwe kuri bano bantu. Na sebukwe yahageze. Mutubabarire, turamushaka. Oya, turamushaka. Umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe udukurikirana utarikora, iri mwanya kugira ngo uyikore ibyo gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Mu gice cyo mu gace umwami w'ibyahishuwe niho nkora, niyo gahunda yanjye, ibice biba bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero kuri sikimu zacu mu kureba abantu turi kumwe tugiye kuba tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye, inshuro tugenda tubaha zigiye zitandukanye. Ni sawa sawa, nizere ko namwe mumeze neza. Ni sawa sawa show, nizere ko namwe mumeze sawa, nanjye meze neza, nawe umeze ute? Ewa, uyu munsi rero tugiye kuba ku show twibereye i Musanze, tugiye kuganira kuri kuganira n'aba bantu kuri byinshi bigiye bitandukanye. Show tuba kubita ziba zitandukanye. Ewa, reka nakire uyu musani. Uru n'urwavuga wavuga utagiye kurwana. Maze rero nawe kiroso witonde, utabona umuntu akwabyagirije utagira ngo mwankubitiye muri Kigali no muri Musanze nuko uhora ndakubwiye ngo uhore ziba utagira je mwankubitiye muri Musanze, mwankubitiye Musanze utagira ngo ngwike. Abanyamusanze tugira nta mahane tugira, turi abantu. Okay, ni Big News turi kumwe ndetse nawe tugiye kuba tuganira kuri Big News. Reka ibintu wankoreye Musanze nawe wabibonye. Wari budukubitira nk'aho turabigeza ikiganiro buturikiranye. Sawa. Big News. Utagira ngo noneho yakira turi iwanyu. Uri iwacu. Ejo nibwo ugeze iwanyu. Yego, mubwire. Ndagiye ukeneye amakoti. Mubwire. Watari kwambara. Ndakwesa. Ureke gukomeza kumenyera. Ndakwesa. None Musanze ntahari iriya i Kigali iwacu. Nawe uzi. Ingenzi mikoro. Nawe uzi. Hora! Utagira ngo noneho. Ndakubwira ngo uhore. Urabizi ko uri kubwira ngo urari mama cyane abyo. Maze rero nawe muze muri babiri. Ga muze muri babiri. Abisi ibigeragezo. Ziba! Reka gukomeza. Kamari cyane n'amashagara. Ese wavuga wica. Twibwira abantu badukurikiye tugira mwana. Aba bakurikiye nanjye ndi. Saka nakahemwa. Nawe uri munsi bo yacu wewe uri we. Ukareshanya ibigeragezo. Okay, ngaho. Niba uri kumva ufite amashagaga menshi nibambe. Nibambe. Ntajya kunyambika mu mana. Niba perezida ikoti ryanjye. Dore rero wawe ikoti ryanjye. Ni nkuko wabaga imbwa bwawe. Utagira ngo nje none araboroheye kangahita kwica. Icara wewe uri umwuzukuru wanjye. Nawe uhore. Ushaka kwikunguza. Ibintu mwankoreye iri iwanyu. Utagira ngo narabyiye. Mufate ngo je nibyo inkoko. Inkoko yanyu ariyo ni. Yarakoyere gusa. Wagiteye inyenyeri we wakijwangajwanga. Akwikiranga. Icara basi tubanze tuganire abantu bamenye abantu tugiye kuganira ibintu bimeze. Oya, kubera ibigeragezo byabaye byinshi ntabwo wamurenganya. Oya, uzi ukuntu ari gutitira, afite ubwoba. Noneho ndagatwigigire. Kamerama wafashije. Oya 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 oya. Jenasa. Umva sasa mtumene wa amazi. Oh, nasa. Oya. Jenasa. Mtumene wa amazi. Jenasa. Jenasa. Nasa. Uretse ngwere. Rekuta. Rekuta ngwere. Rekuta ngwere. Nasa. Nasa. Maza urekuta. Mwana wanje we kurwana sha. Eh, hayo ndakara kurwana. Nimuzane abajana mu bukwe, nimureke n'abajana mu bukwe. Cyayibwa nayihonagura wabwa. Cyayibwa amazi. Wabwa. Cyayibwa nayihonagura. Hajagira ubwoba kubi. Muze muri babiri. Kazana amagara, kazana ubugingo gakenye. Muze muri babiri. Ujya kwicara. Muze muri babiri. Kubi wabwa. Bakubwire yamuka. Kagabanuka amagufa. Ese ko kunyitinga wowe kabiri. Muze muri babiri. Wowe no. Wowe nyirugamba. Hano bakanguye. Je hano. Oya, wisurumwe. Muze muri babiri. Genda uzane n'ibiti zanje mugere urushinge yasase. Mugere urushinge. Ndakuze. Ayo ngwino. Ibintu byo kurwanisha ibintu. Ariko rero nawe hari ibintu uri kwisuga kushyira imbere wagiye n'akazi kawe wariye kwanduranya ntambara gusa bakurwigisha iyo mvugiriza hafi nojo none nosha wabwa bitegukapane bitegu weka wabwa Bakubwire. Bakubwire. Barwanisha amabaso. Mukubite ndaguhisha. Habuze ko uya ni mama wabwa. Mukubite ndaguhisha. Kubita se giye bari byo kurwana. Ngorera. Ngorera gukora wowe. Naricunguye shana ugire ngo ni wowe. Mukubite ndaguhisha. Kuganira. Yibashe gere hano none. Wibashe gere hano. Umva. Amabuye yo kugira aho ngararwanisha n'ibishaba. Ana kigera cyawe. Ngabwi. Ngabwi. Irabwa iri kutumbera mama ntabwo ikikuza ari wabwa. Kuraje kugira magana. Jeniza no muri karate kajana n'ubukungu kuzambura ukagira ngo kirana navuze mu mahanga. Jewe nari ndi mu mahanga. Bakajya baratwinjiza ku ngufu bati niba umuntu azanye amabuye urahita ugira gutya. Tureba. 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 Tureba ibintu Tureba. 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 Muze muri babiri. Muze muri babiri. Muze muri babiri. Ariko umuntu ntabwo Namutezemo basi mukurikire. Agiye kuguha nyoko. Mukubitane ku rugo. Agiye kuguha nyoko. Oya, uraje urambanye. Umva, mwavuga na mareka muri. Umva imbere. We. Urebe, urebe. Ndaguhereza ishyano. Ndaguha ishyano. Oya. Ko nta mbaraga ufite wikangura. Ntutume nkubita, ndaguha. Arasaze. Dodo. Arasaze uretse n'akazi kawe. Wamusaba impuhwe. Ntibankubite. Ndaguha 300. Ndaguha 300. Ndaguha 300. Matugenda. Wakomeza rwose ukagenda. Mubyagize ndaguha 400. Turabaduhunze. Tugende. Utabona guhura. Uzi ko harimo amashami. Uzi ko harimo. Utabona guhura. Gereka wumvire. Jya ubwenge bwari bumeze. Uretse. Sasiya ryo gukubita mbaho. Barambeshye ngo ni iby'inkoko. Uretse. Urabona uretse wambwa. Cyangwa. Jye uretse ndamwereka. Cyangwa. Urayita inkoko. Urayita inkoko kwa Budini. None ndabera kuri ari kwitarakara. Ariko isa twasaza imbaraga. Urayita inkoko. Uhore, uhore, uhore. Maze bwishaka gufite. Muvugisha aceceka. Uhore ndakugira ngo uhore. Ariko aceceka. Uhore. Akunda amafaranga. Urayita inkoko kwa Budini. Arayiba arayihebye. None murebe. Siwe utara amahane. Uhore. Ariko ubundi Wambyagiriza umuntu ko aho ndaguha amafaranga. Amafaranga oyu uhore, undebe, undebe. uzime. Ndabona mubyagiriza aha ngaha. Mwabyagize mwa. Hera hera. Wakivanga. Ati bica umuntu. Nawe ndaguhura. Mvuga nanjye ica umuntu kuva ari n'ibintu cyayo mwarimu. Ubwo nkubwiye. Wakwicaye kugira ubwoba. Buriya rero sabyanga. Njye nayivuna urutoki. Ahita yiruka mbere. Nawe buriya ni uko rero utari kubyegera. Uvuge ni umuntu ufite Agenda imbaraga yiba inkoko ayiheze. Umunani bwene no kugera twagiye ngo tutayitera. Uhore Kuri Noheli. nakubyagiriza aha ngaha. Yadutwariye inkoko. Nawe nakukuza muri. Ariko uzi ko yari mama. Uzi ko ari mama. Umva nkubwiye. Ariko uzi ko yari mama. 100 kuri wakwica. Uri kumva? Aragenda yiba inkoko. Atuma abanyikubita. Ariyo twatwatega kuri Noheli. Bakuza. Umutekerwa aragenda yijana. Mu ntebe z'abandi do. None agahinda. Igira intebe y'abatetse unayicara neza. Usanga zitayifite. Ubundi kavuye kanicara. Bizi ubwoba bwe. Aragenda yijana iyo tutatwatega kuri Noheli. Ariko irambwa mwayikuye. Muze muri benshi. Muze muri babiri. Yari yarahunze. Icara hano tukubwire, icara hano tukubwire. Muze muri babiri. Ariko buriya wakunda kuko ashwanyagurizwa akagira. Aka ni agashwanyaguzo wowe kandi. Eh, Sara, Sara wera. Ubundi nakubita abakecuru. Imbaraga zanjye ngiye zikuraga mu bugeni. Oyu Amageno na mberenge utazanagamenyera. Umukecuru ntabwo mu muryango wanyu mwareze. Amageno na mberenge utazanagamenyera. Ariko iyi mbe nayihomba kuramya. Je ndimba. Icara tuganire. Sawa. Sawa. Igira nk'ibintu kugira ngo Ima wareke ma ubu nzapenisha umuntu koko. Oya nzapenisha umuntu. Simba mubwire sha yewe mugabo. Oya nzapenisha umuntu. Ndetse umuntu mubibona. Utangiye kurira. Arahabuze. Aho nyumvire. Ubwana ndende. Urinzwe n'iki ubwo? Ariko urwo rutoki ntabwo ndaruvuga. Urwo rutoki ntabwo ndaruvuga. Ubwana bunini nzapfa n'icumu. Umva wakutonze tukaganira. Hora ntabwo uhora. Neza nsobanura. Inkoko zanjye baba bari inkoko zo banshishije mu gihe ndibagama kuko utazaname bamubwira ndaguhishana. Ndagucakiye none. Ndagucakiye wambawe. Kiroso nkiza ungize. Hey, kiza kiza ndaguhishana ndakugura n'ikabutura. Jaba ubusiga umucakiye. Uretse nkwereke, uretse nkwereke. Nyereka. Uretse nkwereke. Nyereka. Kiroso manzu nkize, manzu nkize Yibeshe. nkwereke. Yibeshe. Manzu nkize uje hejuru. Yibeshe. Mugarike muje hejuru je. Mugana agaswingi. Ngwino hano. Ngwino hano wabwa. Ngwino hano. Mukecuru nawe uranyuze. Ngwino hano wabwa. Ngwino hano wabwa. Yemwe. Uri kubibona? Aka ni agahinda ko kwiba. Wabwa. Ujya gusuzugura abantu mutangana. Zana hano izo ntoki wabwa. Uzongera. Kiro, mbabarira nzongera. Itonde. Wabwa. Mbabarira nkwereke. Oya. Unyereka iki? Tuza. Mbabarira, mbabarira Tuza. Agende yiba inkoko. Yamennyeho amazi. Ibyo birasa ni ibyaha. Uzongera. Uzongera. Numurekure. Ntabwo yamurekura. Ariko mwene cyangwa ribu ntabwo igikoramo. Ribu ntabwo igikora. Nta n'uwakigura nyirana nabi. Icara. Ntabwo aramvamo. Vuga ko utazongera. Uzi ko hariho. Fata ku madarubindi. Gafate ambara. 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 Gera amadarubindi. Uri kubona umukecuru amadarubindi aterura akabere. Uracyavuga. Uracyavuga wambwa. Uracyavuga. Ariko uranzi mwa. Uranzi. Ngiye kuragiye abona bari mu musirikare. Tandeba gutya. Nzakugurira ikabutura. Kagurira irimbi. Wambwa. Urangurira jurushiti. Wareka nkazakugurira ikabutura. Mukandagira aho utamumena ibere. Arakameneka. Arakameneka. Urebe Ujye kugira imbabazi kandi uko igicara cyahanira. Inyana y'uruga ntabwo iri kumva. Oya wagize kuko Uzongera. naguhembe. Uzongera. Uranga. Gereka uri kubona none agamarina tutari mama gabere. Musaba imbabazi. Musaba imbabazi. Uzongera. Yagusaba imbabazi. Musaba imbabazi. Waza n'urupapuro wandike. Mubwire ndaguhereza 200. Ariko ntugire Ntabwo ivuna uburozi. Urongera. Akongera ra. Izo nkweto wizamba. Izamba. Navuye mu ntebe yanjye kuko nagize n'ubwo ibintu biri kubera hano. Ariko bahuze uko nsuzugura. N'ibi byose bikura. Urushi. Urushi. Nazikuyemo. Urushi. Urushi. Ma hano urushi. Mu mugongo. Mu mugongo. Urushi. Yego urushi. Uzongera wambwa. Aha. Icara. Rekura. Rekura. Aha. Ugiye. Nakubwiye. Ugiye. Icara. Urebe. Urebe. Rekura. Bakuretse none utayi. Urabona kiroso mu rugo. Ndaguha 300. Ndaguha 300. Aho nyine ugiye. Mwe murarwana. Urebe bijye. Badutaye. Utaye. Igende. Utaye uriya ni umusego. Ndagukubita. Utaye. Mwari byeswa kuba tubibonye. Mukecuru. Mukecuru. Utaye. Baretse kubera ubufasha bw'ubwo muri. Utaye bagiye. Uriya yarasetse. Wari uri aho. Ngwino wowe wari uri mu byaro. Ari guhekanye. Komeza uhekenye. Ibyanyu mbirimo ntabwo ibyanyu mbibagamo. Tuvuga ati twigende twigende. 1 2 3 go. Jana ujya muzengwere. Mama tujye, jya mu muganga ariko. Ariko sha. Reka nanjye nkore ku cyo nize. Jya mu muganga. Jya mu muganga. Reka nanjye ngwana karatika sha. Wino. Nawe uhora ibi bintu nawe hawuzi ukuntu byagenze. Reka nze tumwice. Mwana wanjye kwemereye kuko nzabigufasha. Mwica ariko. Uhora. Mwica. Aroroshe mwice. Mwica aroroshe. Uhora. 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 Ngwino. Ase do. Ariko uradusuzugura arakabya. Ariko shaho uzi kugira ngo amfatire umwana ari we mfite. Amwica amukubita inshyi zimeze kuri ibi.